nta yindi mpamvu urasaviye uramukoze urakamwe kinzobe karekare kananutse urasambagiriza umugore urambira karungu wabagari mu nzu yawe usaviye akaza kantere shot ngenda mu gari ry'abafite ubumuga uri hafi yaje okay Sawe kanije mu. Yego. Kugukubita ufi waboraje kwa muganga kirekana kirekana ko wakubiswe urya nawe umugore nta gukota mujye kwa muganga urimirukamirirana. Dani. Nakubuza uyu munsi nagahaya abandi. Wabona uta. Okay. Tukiza kumugore wasambaniraho ngo ndwaye nje nakoze impanuka kajya sambaniraho nimwe kabiri gatatu n'abantu baraho ngaho hanyuma rero reka niwe cyo nabona ngo n'abafotoye ariko niwe cyo nifite umutwe wanjye Fidel munza batware ni inshuti yawe ura twariganye ya inshuti yanjye byahatari rero yize kugira ikibazo cyenda gusa ni cyaha rwose niyo mpamvu yakundangiye uko twagikemuye twagikemuye neza Kutema reka mugire inama nuko baje kungisha inama. Yego. Ubu twaba twihuse duhise tujya mu rukiko tujya gutanga ikirego. Ahubwo reka mugire inama bifatika y'abagabo. Ese mwaba mwarabanje kujya ibibazo byanyu mwagize uko kubana nabi mwagize urumva byatumye byagize ingaruka n'abana batoya mufite bari kwa nyirakuru ese imiryango yabibizi inzego z'ibanze zaba zibizi haba hari ikintu mwaba mwarakoze kugira ngo mwiyunge kijyanye n'abandi bantu ikibazo nk'icyo kigenda mu nzego z'ibanze koko cyangwa ababyingo bakimenye uya mu nzego z'ibanze harabo ubu ntinyuka mpamagare papa cyangwa mama w'amahoro ngo muze muri mu mahoro yankubise urumva kugira ngo ikibazo gikemuke sinso washatse umugore wa mukunda ndamukunda uranamukunda no kugira ngo ikibazo gikemuke kugira mbere yo kutujya mu rubanza yego hagomba kubaho ibyo bintu ariko rero dufite ikimenyetso simusiga uwo mugore muri mu nawe aba mu rugo yee nari wanjye mu rugo nubwo ari muri mu nzi neza ko yamvugira ku rutuko we yamubeshya iki ni tukirahara Nini njewe impuku mu mugore ari mubi ari igisimba ari nyamaswa njewe nagize gutya mbona akazi noneho kubera ko umukoresha wanjye ari umudamu iyo mbona tuvuganye gusa atanyita ngo ni indaya yanjye ibaze neza no kugira ngo njewe umukoresha wanjye yitwa indaya hejuru yanjye ikumva se ashaka mbere na mbere ashaka kumva ako kazi cyo ni kimwe noneho uwo mukoresha arasuye amukubitira mu rugo hamutinda bivuze ngo bintu bira hari rero nje reka umunsi umunsi tuve hano ngende nta mikire ngo ngirinzira turacamo ejo bundi ubijemo neza n'amateko yawe uhere ku ngingo yo kuza ku ngingo nk'amagana ubi bisubiremo neza kuri tujya kuburana nakubeshye mahoro tuzamutsinde bamukatire burundu bamukubite bazamutse ku kuti myafu ibigize byaba bigezweho okay reka
icyo nakubwiraga nakubwiraga ni ntago twahita tujya mu rubanza ngo dute twandike ikirego none ngenze abanze mfe reka nkugire inama kugira ngo noneho na gatanya ushaka kuko ushobora no kugenda akakanya ntashaka gatanya akanga ukamara n'imyaka ingawe nta gatanya ifite ubundi gatanya ibaho abantu babiri bashaka gutandukana ari babiri bakabyemera bose yego umwe yabyanze ibikunda biba biraho so umva ngiye icyo nshaka kubwira inama nziza babanza muri familie yawe mu muryango utumize inshuti n'abavandimwe yes uvuga ikibazo cyawe umugore nananirana nubona byanze nabo bazaba babibona urumva nibyanga ujye mu nzego zibanze ujye mu nzego zibanze hari abunzi hari abayobozi b'umudugudu bose bajyemo uvuga ikibazo cyawe nimba ushaka gatanya ushaka gutandukana ariko bishobora no kurangira no muri famiye ugasanga murasubiranye amaraho aratashye ariko wamugane ashobora neza amahoro ni ibirogano buriye binakoranye na buri muzima noneho muri icyo gihe uzagukusanya ibimenyetso mu gihe uri kubona ko bitari byanze byo kubana byanze ugukusanya ibimenyetso noneho mu nzego z'ibanze bazatanga ripoti bazayandika ku byanze hanyuma twebwe rero njyewe njye nzazamo ibintu byamaze kwanga dufite ibimenyetso dufite buri kintu cyose y'urubanza dusabe gatanya urumva niyo nama ariko icyambere nshaka gushora sinshaka ko wita gushaka ibimenyetso cyangwa iki icyambere urumva ufite abana abo bana babiri bakeneye urukundo rw'umuryango wabo bakeneye urukundo rwa nyina n'urwa papa sibyo nuvuga uwo mwana wagiye yagiye kuko yabonaga nta muntu umwitayeho byose ugasanga n'ubuntu uzahari uzahari se ntabwo masi ariko ni mukuru wabara na murongo ye oke ntabwo nabyuze ariko ubaye uri kumwe n'umubyeyi uko biri kose yazanye nanjye rero gerageza ubanze kimwe muri icyo kintu ni cyangwa ukoreshe byose nagiye nkubwira si byo rwiye ndabyo na wa muhunza batware naramufashije kandi byagenze neza murakoze nimero yawe na isevi njya isevi sawa reka nakira undi muntu murakoze cyane murakoze yes ngwino ngwino wakegera ni ku muhanda waza asuda ni wakwiyakiriye ko nanjye noza imodoka kandi wantunze umuryango we wakwiyakiriye ukakwiyemera kuri uwo mukobwa ukamubwiza ukora akazi ukora kugira ngo ashobore kumunezeza kandi akakwakira uko umeze gutoza imodoka ko atari akazi kabi rwose hano muri unike kawoshe urabizi imodoka ze warazuzu wowe ni ikinambage waracyuzi abo bose ntibatunze ngo twebwe twese ntidutunze umubwiza ukuri kandi uzabona nagenda uzabona abandi bagukwiriye reka kwipasa muremure umva urumva bwiye sibyo nta mukobwa wanjye ndamukunda kandi buri seke urumva kandi umusore utiraririye ntarongore inkumi ntoya kwirarira nk'ibiramba ntabwo utsinda nta mpamvu mubwiza ukuri nakwanga agenda nakwanga agenda uzabona undi utazakora n'ibindi bibi kubera uwo mukobwa ntabwo niwe gukundira ibintu bizashira agenda ntoya oya rwose ibyo bintu bivemo ariko ugaruke mu kazi ntugende gutya koko jibu vugishwa iki kinamba unike kawoshe hari umunamba utabayeho neza nta n'umwe nanjye nkora kandi nzije umuryango muhembwa neza muhorana akazi mugira gute abakiriya bose bo mu gisimenti amakampani yose si mwe muyogere unike kawoshe yanditse izina ntiwahakorera ngo uburare ntiwakorera ntibishoboka nanjye sindaburana na rimwe none si ubwo wajya umugira inama urasabye kampani yacu urasabye amugira inama yiyakire ariko ndaza kumushaka muganga ubu si ubukana nkubwira inka zose waguze si ukubera mu makampani twiruka twegereye ni uwa mbere ndaguhembwa buri cyumweru nk'abakinnyi ariko mugire ni umuntu mwiza kabisa umugire inama umugire inama kandi ndaza kumuganiriza mubwire iyakire umuganiriza mfashe kwiyakira aza akora akazi atuje azabona undi mukobwa hano ashobora kuza koza ari umukobwa ufite imodoka akamukunda akamukunda yose gukundwa si umuntu ufite imodoka gusa n'abandi azababona nawe ufite umugore mwiza kandi yagukundiye ukuri nawe rero azabona umukundira uko ari nibyo kabisa ndamugira inama yego umugira inama sinzi maze iminsi mu rugo mfite utuntu tw'utubazo ariko ndimo ndarwana natwo neza kare kandi nzi ko ntibutuvemo amahoro shaka umunyarwanda yaciye umugani avuga ngo umugabo mbwaseka imbohe nta utazakora ikosa ryo kunseka
Okay. Turaza kubura ni mugoroba na nari mfite inama ku mugoroba ariko ubwo nayireka kugira ngo tuze kubona. Sawa. Mama fiye. Mama fiye. Mama ganza. Mama ganza. Kare nuko byaza umugore w'injiji no gushaka n'umugore w'injiji gusa. Umugore w'injiji akabyari. Uriye ikintu cyo cyatumye rwose kandi umva kugwira. Mura tuvugana. Afite akazi pe. Yewe nimba muri urugo nshobora kuzashyira sonne kugira ngo njye nkanda ahantu hose nicaye kugira ngo byuzuye vuba kumushaka. Ese wanzanira akantu ko kuba kumva no muganga inyota. Rebe nk'akaji gakonje mu mwe. Ji. Ji chéri. Ndashaka ji yuko. Nago ngo haje. None se ndamwe iki mugore wa? Ufite akantu keza kitwa ikosora. Karabaye. Kandi ntabwo kabazi. Njyewe ibyo bintu byo kurara bindindagiza ntabwo nabizi. Reka nkutereke. Ngaho tebutse ibyo bikosora byo nimba rikosora nimba ribiki. Ibintu bambwiye ko ari inzoga. Ntabwo ari inzoga. Kameze nk'akaji ukuntu urakanywa abazimu bakigirayo. Nyine. Urabizi Sheri? Nyine iyo wakanyweye suzi kugafungura za mfunguri. Nyine iyo wakanyweye abadayimoni barahunga. Mwese ushatse kuvuga ko ubyutse mbona abadayimoni? Ntabwo ari cyo nshatse kuvuga. Nshatse kuvuga yuko nyine gatuma umuntu aba umuntu mwiza akagira imbaraga ahantu hose agaterera n'imisozi. Ahubwo ku buzima bwacu. Oh.
Hako jangwa ni uwarweje kukure indeje na nipakaba ipi. Ibaye shuye gatatu mbaterekane ngo hamagara kwa kunyita Basimamba nabwizi igihe nyine izo bana giye wenda byo guhora unyitirira ba fiete bawe baki ariko ko ari nge muntu washatse umugore w'igicucu reka nje baza nkubaza wacu ko ryo ndaguha icyohero cy'umwana wanje urabizi ko umwana wawe wose ushingeho funga umuntu kandi banze vuga nje ndaguha icyohero cy'umwana wanje urabizi neza ko umwana wawe nta uriho byiruze kugira ngo n'undi muntu umva ko ngo uhamage mu izina ry'umubyeyi yumva ko ari umubyeyi ariko wese ukashinga aho ugashinga ijosi wanyemereranye nkavuga umwana yatamatako ntiyatamarembo sibiri mbonye icyo nshatse kukubwira sobanura nubwo ganza wanjye yapfuye ujye umpamagara mama ganza kuko niwe nakuye mu nda yanjye kosa ntako ntabwo nakwitira umwana wapfuye Jewe nzakwitirira umwana uriho cyese n'umutemera ko uriya mwana fiete ari umwana wanjye ntabwo byemera ntabwo nahakanye ko ari umwana wawe yes. ariko ntabwo namubyaye nimba rero wumva udashobora kubona ko byari cyunguwe uravuga ngo ntabwo umwana wamubyaye kandi cyo banza hano banza wumve nanjye nimba udakeneye kujya umpamagara mama ganza nka mama ganza uzanerinda Njarundi, apana kujya unyita mama fiete ntago gena bya fiete. Son, erego kira atangwa ukanda ushumuje. Ubone ushatse gutya. Ariko ndakabyari. Ni ushikoreye ko naterinda. Ariko mana ndi bwo se ndabivuze. Mbese ubwo ndose wari warateze ahantu hose nshobora kuzakubwirira ukambwira ko naterinda. None utera amahuri. Cyangwa utera amabuye. Sheri ndakubeshye rata sorry. Nyine reka nkubwire sibyo bandureke nyine nkumva sheri bandureke nkubwira aho wagire ku mutima mubi nyine umva nkubwire niyo mpamvu ejo nakubwiye ibintu by'indwa zitakingiye ushaka kuzana ibintu byo kundusha uburakari nyine bandureke nkubwire banza wumve nimba byarakunaniye kuntera inda ikosora iratuma uyimbere niyo mpamvu nayikuguriye nimba utanabizi imwe rero kandi wumva uburyohe bwawe yes Nyine muganga yarambwiye ngo ikosore yo wakanyweye. Uwo muganga yagusuzumye yasinze. Ariko banza hano wumve. Sireka ngusabe. Kuguhamagara mu izina ry'umwana ni icyubahiro. Ese ubundi wagiye umpamagara mu izina nimba byarakunze. Uzaga tunyumva ari Ubundi dore ikibazo cya mbere ufite uvugira hejuru wagira ngo igihorihori cyawe kiracuritse. Bego umugabo utukana. Asheri. Ibyo bitutsi byose wabyigiye kandi ubanza uri umushumba uzwi na kwibeshyaho oya uri umushumba w'inka nako wihene sereka icyo tukihorera reka mfite gahunda ariko wumve neza ko impamvu naguhamage ngo tuganire umunota ungana gutya umwanya ungana gutya ari ukugira ngo nkumvishe ko impamvu guhamagara mu izina ry'umwana ari ukuri umubyeyi ntabwo nirengaje igikomere ufite cyuko wapfushije umwana kandi nagushatse mbizi tubantu uzi neza ko mfite umwana nimba ari hari abaye byagukuwa wapfu wanjye agasigara ba proud gira mbese byiyumvemo ko umwana wanjye ari uwawe nuko kandi ndagukunda kunkunda ni kimwe kunyitirira umwana wawe w'ikinyendaro ni ikindi no kunyita mama ganza ni ikindi Nimba yarapfuye umwana wanjye niki Urabona nasi Okay reka tukihore reka two gusera mu gitondo mbabarira Mbabarira nimba nimba hari kosukoze
Ndigase ku muhoro. Murakaza neza muri Novaland Hotel iherereye Iruguru y'isoko ryo ku Murindi. Novaland Hotel tufitiye service nyinshi zitandukanye, tufitiye amacumbi meza, tufitiye jardin nini mwakoresha, mufite ubukwe cyangwa mushaka ahantu ho kwicara muri abantu benshi, tufitiye sale nini mwakoresha, mukora inama, tufitiye ibyicungo by'abana mwasohoka n'abana banyu hano, bakaza bakishima. Murakaza neza muri Novaland Hotel. Nimero mwaduhamagaraho mushaka gukora reservation mwaduhamagara kuri 0 7 8 62 5 8 74 7. Murakoze. Urugo rwanjye sinshaka gutaha mu rugo iwanjye. Nimunonga nyangu sana, nimumuriro.